mwatangira mutwibwira ndetse mukatubwira na n'umwana wanyu. Nitwa Angelique, nkaba ndi mama wa Ange, Ange Noela. Nitwa Uwizeyimana Samuel, ndi papa wa Abayisenga Ange Noela. Ese mwamuzi urubuga O'Genius Panda? Niba ari yego, muruzi kuva ryari cyangwa muruzi iki? Turaruzi. Urwo rubuga turaruzi, twabyumvise bwa mbere kuri televiziyo ariko ntitwasobanukirwa ibyo ari byo. Ariko ubwo abana bazaga ava mu kiruhuko kitari giteganyijwe cya lockdown kubera icyorezo cya COVID-19, nibwo umwana wacu nababwitwa Ange Noela wiga muri Fawe hari ku Gisozi nibwo yadusobanuriye byimbitse iby'urwo rubuga O'Genius Panda. Mufite abana bangahe baba barukoresha? Ni Ange wenyine. Okay. Baba barukoresha nka kangahe mu cyumweru mugereranyije? Ubona ibyo byose yarukoresha keshi gashoboka. Ntabwo namenye inshuro mu cyumweru ariko nava kwa fi buri munsi cyangwa nka gatatu cyangwa kane mu cyumweru yabagaruriho. Mubona uru rubuga hari icyo rufasha abana mu myigire? Kirahari. Wasangaga mu by'ukuri abona rusa nkaho yabaga ari nkaho ari mu ishuri nubwo twabaga turi mu rugo, ariko byamufashaga gusubiramo amasomo no kureba indi myigire y'ibindi bigo, kuko we yadusobanuye ko mwebwe amasomo cyangwa ibibazo byabaga biriho biri in general cyangwa birusange mu gihugu atari ibyo mu ishuri yigaho honyine, bitigeze bituma yumva ko muri kiragiye abantu bari mu rugo ntabwo yumvise ko yataye ishuri, ahubwo byatumye akomeza mu by'ukuri kumva ko akiri mu buzima bw'ishuri asubiramo amasomo buri gihe. Ese muri ibi bihe isi yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19, urabona uru rubuga hari byinshi rwafashije mu myigire y'abana banyu, mwabitubwiraho bike mw'ibyo ngibyo? Byasaga n'ibikumya kubakangura ubwonko, mbega ntibase nk'abatakiri ku ishuri, akumva ko afite iyo gahunda yo kwiga nk'uri ku ishuri, mbese ukabona ko bibafashije. Hanyuma se haba hari ubufasha mwageneraga cyangwa se n'ubu mugenera umwana kugira ngo abashe gukoresha urubuga O'Genius Panda cyangwa n'ikoranabuhanga, byaba muri kiragiye cya COVID cyangwa se no mu iki gihe? Ubufasha twarabubonaga, kuko wasangaga afite nka telefoni cyangwa se mashine, none natwe tukamufasha kubona amayinite yo kubasha kujya kuri interineti. Mubona urubuga O'Genius Panda rwarabibafashijemo mu kigero kingana gute cyangwa mu ruhe rwego? Ubona ari nka 80%. Dufite ibyiyo ko nka 80, hafi 90%. Ibyo byose uru rubuga rushobora kuba rwaramufashije kwitegura neza ibizamini bya leta azabazwa. Ese kuba ikiguzi cyangwa se icyasabwaga kugira ngo umwana abashe gukoresha uru rubuga cyarakuweho mu iki gihe cya COVID, hakaba harabonetse umuterankunga wafashije abana, mubona nk'ababyeyi hari icyo byabamariye? Hari ababyeyi ashobora kuba yarafashije, natwe ubwacu yaradufashije, kuko ayo niyo umuntu yagiye aheraho agurira umwana amayinite kugira ngo abashe gukomeza, cyangwa ayo mafaranga akabakoresha mu bindi buzima rusange bwo mu rugo. Twumva rero byaratugira umumaro kubera ko nta kiguzi kindi bisaba uretse ubushake no kubyinjiramo. Murakoze cyane. Ese hari ubutumwa bwihariye mwagenera iki kigo cyabafashije cyitwa Mastercard Foundation? Ni ukumushimira. Twamushimira nk'uko madame arabivuze, mu by'ukuri twumva kumushimira kubw'icyo gikorwa akoze, mu by'ukuri gituma abana babasha kugera ku ntego baba bifuza n'ababyeyi. Ese mubona igihe umuterankunga yashyiriyeho cyo gufasha abana banyu mu kwiga no kwigira ku rubuga O'Genius Panda bifashishije ikoranabuhanga, nikirangira muzabasha kongera gukomeza gushyigikira abana banyu nk'ibisanzwe? Tuzakomeza. Ni gahunda twihaye kandi tubonamo ifitemo inyungu nyinshi ku bana natwe, twumva tuzabikomeza. Ni iyihe nama cyangwa se ubutumwa mwaha abandi babyeyi kugira ngo
bakangurira abana babo gukoresha urubuga nka O'Genius Panda no kubashyigikira mu kwiga hifashishijwe ikoranabuhanga. Ni ukurikirana imyigire yabo, icyo ni icya mbere, bakamenya ngo abana, mbega abana biga bate, ese abo bana nta yindi myigire irushijeho bagomba gukenera. Ngumva ashishikariza ababyeyi bagenzi banjye ibi bintu kubigira ibyabo mu by'ukuri koko bifasha ababyeyi muri rusange kandi n'abana by'umwihariko bikabagiraho umumaro muri iki gihe no mu gihe kizaza. Mwakoze ku kiganiro cyiza muduhaye. Ubwo twizere ko n'ubutaha nitukenera kubasura muzaduha karibu. Murakoze icyumweru cyiza.